none se kapiteni ayani Kagame yaba yaravuye mu gisirikare akinjira muri polisi none se bigenda gute kugira ngo umusirikare urimo barinda umukuru w'igihugu abe yakambara uyu mwenda wa polisi ese ubundi ari amagambo CTU ari kuri uyu mwambaro yasobanuye iki abakora muri iri shami rya polisi ryambara uyu mwambaro ubusanzwe bo bakora iki ese ni ishami ry'abafite imyitozo imeze ite ibi byose turabigarukaho muri iki kiganiro andukana na babandi babesha besha ababona ishwadil bamaze kugeza benshi ku nzozi zabo aya mahirwe mboneka rimwe ntagucike ubushobora kubona akazi cyangwa kuminuriza byoroshye mu bihugu nka Canada na Amerika ubifashijwemo na New Travels izi nzobere zigufasha kandi kubona visa inguzanyo yo kwiga no kubona amashuri meza muri Amerika n'Uburayi si bigusa kugushaka no gutembera kubona akazi no gukora business byose babikugiramo neza kugeza ubonye visa kabyo inzozi zawe zibimpamo hamwe na New Travels kubindi bisobanuro wabahamagara cyangwa ukabandikira kuri nimero ubona kuri ekara yawe New Travels amahirwe yawe kuri inshuro ari imbere yawe Abantu benshi bakomeje kwibaza byinshi ku mafoto ya Captain Ayani Kagame yambaye umwenda wa polisi y'u Rwanda mu ishami ridasanzwe ubwo yari mu bacungiye umutekano abanyacyubahiro bo ku rwego rwo hejuru bitabiriye umuhango wo kwibuka ku nshuro ya 30 jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda bamwe byababereye urujijo kuko basanzwe bamuzi mu gisirikare by'umwihariko mu ishami ririnda umukuru w'igihugu none se Captain Ayani Kagame yaba yaravuye mu gisirikare akinjira muri polisi none se bigenda gute kugira ngo umusirikare urimo barinda umukuru w'igihugu abe yakambara uyu mwenda wa polisi ese ubundi ari amagambo CTU ari kuri uyu mwambaro yasobanuye iki abakora muri iri shami rya polisi ryambara uyu mwambaro ubusanzwe bo bakora iki ese ni ishami ry'abafite imyitozo imeze ite ibi byose turabigarukaho muri iki kiganiro Ibi kugira ngo byumvikane neza birasaba ko tubanza kunyuriramo incamake y'amateka yo kwiyubaka no kwaguka kwa polisi y'u Rwanda tukaza gusoza numvise aho amashami yayo adasanzwe ashobora guhurira n'abakomando mu gisirikare cy'u Rwanda mu nshingano zihariye Polisi y'u Rwanda yashinzwe mu mwaka w'2000 ikaba ari umusaruro wavuye mu ihuzwa y'imitwe itatu yahozeho mbere y'1994. Iyo mitwe uko ari itatu yari jandarumuri y'igihugu yabarizwaga muri Minisiteri y'Ingabo, hakabamo polisi kominari yabarizwaga muri Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu ndetse na polisi y'ubutabera yabarizwaga muri Minisiteri y'Ubutabera. Mu myaka hafi 24 polisi y'u Rwanda imaze yagiye iyoborwa n'abayobozi bakuru batandukanye aho kuva mu mwaka wa 2000 kugeza muri 2004 yayobowe na Deputy Commissioner General of Police Frank Mugambage kuva muri 2004 kugera 2008 iyoborwa na Deputy Commissioner General Enduru Rwigamba naho Deputy Commissioner General Mary Gahunzire wewe polisi y'u Rwanda kuva mu mwaka wa 2008 kugera muri 2009 kuva icyo gihe muri 2009 yasimbuwe na Commissioner General Emmanuel Gasana wayoboye kugeza muri 2018 ubwo yasimburwaga na Commissioner General Dani Munyuza wayigejeje mu mwaka wa 2023 igahabwa Commissioner General Felix Namuhoranye uyobora kugeza n'ubu muri iyo myaka yose uko abayobozi bagendaga basimburana ni nako polisi y'u Rwanda yagibamo impinduka zitandukanye haba mu miyoborere ndetse n'inzego zayo aho amashami mashya n'ibigo bitandukanye bitanga ubumenyi byagiye bishingwa muri polisi y'u Rwanda Commandant Mutu Tu Taf Shoot terrorist image under stress mu mashami menshi n'amashuri ya polisi y'u Rwanda iryo tugarukaho cyane uyu munsi ni ishami ryitwa CTU mu magambo aramba y'icyongereza bivuga Counter Terrorism Unit iri shami rikaba rinashamikiye ku kigo cy'amayange gitanga imyitozo ku kurwanya iterabwoba iki kigo cyatangijwe mu mwaka wa 2013 kikaba giherereye mu ntara y'Iburasirazuba akarere ka Bugesera mu murenge wa Mayange ni ukuvuga mu birometero 44 uvuye mu mujyi wa Kigali iki kigo gitanga amasomo yo kurwanya iterabwoba gifasha mu gutanga amahugurwa adasanzwe gukumira no guhangana vuba n'ibikorwa by'iterabwoba iyo byaba biturutse kose ndetse nuko byaba bimeze kose muri rusange mu masomo iki kigo gitanga harimo amasomo yo kurwanya iterabwoba amasomo y'ibanze ku mutwe udasanzwe
amasomo ku ikoreshwa ry'intwaro zidasanzwe n'amayeri, amasomo ku byibanze mu guhashya iterabwoba, amasomo y'ubutasi y'ibanze n'ayisumbuye, amasomo ku mutekano w'ibibuga by'indege, imyitozo yo kurinda abanyacyubahiro ndetse n'amasomo yo gutabara aho rukomeye byihuse. Go and brief your men. Muri aya masomo yose atangirwa muri iki kigo, reka tugaruke by'umwihariko ku masomo ajyanye n'imyitozo yo kurinda abanyacyubahiro. Ayo ubusanzwe ni amasomo yo kurinda abanyacyubahiro yashyiriweho gufasha abapolisi batoranyijwe kubona ubuhanga n'ubumenyi bukenewe mu guherekeza no gucungira bya hafi umutekano w'abanyacyubahiro mu buryo ubwo ari bwo bwose. Go and brief your men. Kugeza aha ndabizi abenshi muracyarimo kwibaza impamvu Kapiteni Ian Kagame, umusirikare ubusanzwe ubarizwa mu mutwe w'ingabo ziri n'umukuru w'igihugu n'abandi banyacyubahiro, yagaragaye mu mwambaro wa polisi mu ishami rya Counter Terrorism Unity kandi ubusanzwe we ari umusirikare. Aha byumvikane neza ko ari ibintu bisanzwe ko bitewe n'ubwinshi, imiterere cyangwa urwego rw'abanyacyubahiro bari mu Rwanda, hashobora kwitabazwa n'abasirikare bo mu mitwe izwiho kugira ubumenyi n'imyitozo ihambaye, nk'uko bizwi ko abarinda umukuru w'igihugu ari bamwe mu bakomando b'imyitozo n'ubumenyi byo ku rwego rwo hejuru. Iyi ngiyi ni nayo mpamvu ushobora kuzajya ubona abasirikare b'abakomando nk'aba mu myenda y'abapolisi bo mu mitwe idasanzwe bahuriye ku gikorwa cyo kunoza umutekano w'abanyarwanda n'abanyacyubahiro b'abanyamahanga baje mu Rwanda. Mu gusoza rero, twababwira ko atari Captain Ian Kagame wenyine ugaragaye mu basirikare bambara uyu mwenda wa polisi uriho ibirango bya CTU, kuko akenshi mu gihe mu Rwanda hari abanyacyubahiro haba habaye inama cyangwa ibindi birori, abasirikare b'abakomando batandukanye bashobora kwitabazwa mu kurinda umutekano w'abanyacyubahiro cyangwa se no gucunga neza imigendekere y'ibirori no kwirinda yuko hari icyahungabanya u Rwanda n'abanyarwanda. Waba ufite inzozi zo kwihugura mu by'indimi n'ikoranabuhanga mu Bufaransa cyangwa kuminuriza muri Canada? Ubu wazikabya hamwe na Kirabove France, kuko babikugiramo kugeza bitunganye. Kirabove France kandi ifasha abifuza gutumiza ibintu bigezweho i Burayi, ikaba n'igisubizo kubifuza kurangura ibicuruzwa byuje ubuziranenge n'abatsindiye amasoko bifuza ibikoresho bizatuma bahacana umucyo. Ku bindi bisobanuro wabakurikira ku mbuga nkoranyambaga zabo cyangwa ukabandikira kuri adresi ubona kuri ekara yawe.